Message Imana yari yaguhaye ikizatuma Pastor Masaje atabana Rusagara yari yurupfu mwiyerekwa nagize ntago nari nigeze mbona ko hari mu rupfu. Mhm. Oya ntago nari nabibonye. Gusa nuko Imana yari yambwiye ngo ntibazabana. Ahubwo Mutesi ashaka nakoresha ijambo rivanga Mutesi irambagiza ahandi. Yego. Cyase irambagizwa ahandi ariko kuri Rusagara ho ntibizakunda. Guru ntago nari nzi ko ari urupfu. Mutesi ubwe ameze nabi, sibyo? Ararwaye n'ibipapuro birahari. Afite kujya kubagwa, azabagirwa muri Kenya mu bitaro bimwe. Abadogiteri bamuhaye uruhushya nabwo bavuga uti umenye kuri muri risk iteye ubwo. Twakagombye kumuhumuriza, kabona niyo yaba ari ikintu tubona cy'amafuti. Ntabwo twakagombye kukimuteresha iki icumu. Rero urumva yabuze iki umugabo. Abantu rero niwo bari bujye kugira ute gusura. Nimba bagiye kumusura, ni ngombwa ngo bagiraho bicara bagire nibyo baganira. Nimba ari byo bari kwita rero ikiriyo byaremereye nta kundi yabikora. Uyu munsi wa none abavuga ngo Mutesi ashatse kangahe. Bose basambana na bangaha ahubwo. Naba nushatse bikagaragara rugasenyuka n'undi rugasenyuka n'undi rugasenyuka. Ibyo ntacyo bitwaye. Ahubwo se abigobekana banda hano. Akane mpamvu se nabonye inkuru zivuga ko yarafite abantu bagera muri bane hano mu Rwanda tereta. Rusagara uheruka mu Rwanda ryari? Urumva? Abo bagore bahuriye he? Naho yahuriye na Mutesi. Si bishoboka se byo? Urumva nimba uzanye ngo abagore be uzivuga ngo yarindaya, si byo? Ntago rero yarindaya umugabo wari we wese uri warangije ku divorce abareba henshi. Abareba henshi. Izi nkundura zose zari kuba ruko Mutesi wenda ariwe wasenye urugo rwa Rusagara. Yego. Ariko yamenyanye na Rusagara yarasenye. Sibyo? Yego. None ahangaha rero nimba hari uwo Rusagara yashatse yaterese. Mwana natwe twese twaraterese nge nagiye gushaka mfite abantu barindwi intereta hari. Ibintu bari kuvuga Mutesi ngo bwacyo yakora ikiganiro bakagombye kuba bari kubitukasabe. Gute sabe? Ntagerega Mutesi yagiye aho sabe akorera. Sabe yagiye kwa Mutesi. Nimba ari byavuze wenda karengera. Ahubwo bagakwiriye gushyira ikosa kuri Sabe byo gutunga umuntu ufite ihungabana kamera. Mutesi inkoni ari gukubitwa n'iyande rero. Ari gukubitwa inkoni ya Sabe. Ndabasuhuje yimwe mbaye nikaze nimwe tubana umuswi wundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ni 3D TV Rwanda genitwa Romeo Janvier turi kumwe na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza cyane ifasha umuntu kugubwa neza ni ji ya mango by'umwihariko nyine ndikundira cyane ituma umuntu ahaga ikoreshwa muri cocktail ndetse no muri gihe bitandukanye na Sana Juice ya yo mu gakombe ya Apple nayo ni nziza kandi cyane ziboneka mu butike yatandukanye ku giciro cy'amafaranga 300 yonyine gusa bagane ugura ka juice ugasome ibintu bimere fresh kandi cyane ushaka kurangura ya makuzi ya 8 22 13 44 maza kugezaho juice ya Sana yo mu gakombe nakiriye Pastor Juste n'abakozi b'Imana bazwi cyane umbuga nkoranyambaga n'acu mu Rwanda Juste tugiye kaze kuri televiziyo Rwanda murakoze cyane urahura amahoro eh nda amahoro Yesu nase mubanye neza yego ni ryari wumva utari amahoro se ni ryari uba wumva utari amahoro yo nchonje nchonje na amahoro mba mfite kandi muri Yesu byose byemera muri Yesu byose byemera ariko nanjye warumbaje ngo ni ryari uba wumva utari amahoro ni yo nchonje narazuka amasengesho ya mitsi buryo mukora birakora kuyabasha urumva iyo wiyemeje gusenga wabyemeje ariko gusonza utiyemeje utari mu masengesho ari ikibazo byo abari ikibazo gikomeye kandi urumva iyo umugabo yashonje no mu rugo ntibaba bari ngo rero nibwo mba nafite amahoro yego ku rusengero rimeze neza bimeze neza cyane urarufunguye ntago ndarufungura ariko narimvuza urwo mu mutima urwo mu mutima ariko narimvuze narenze ko arwo mbajije bararumwe rwo hari hejuru eh ntago ndarufungura ariko biri mu nzira nziza yego ejo nimbonye video yawe ni video wigeze gutambutsa mu mwaka ushize ku Mpemburo TV urambariye hasi uvuga ati ndabihanuye ndabivuze Pastor Mutesi ntazigira abana n'uri ya mugabo Rusagara warugendeye kuki n'ese ubusanzwe ndi umuhanuzi Imana yampaye impano zose ndere kwa ndahanura ndarondora
Nese nimba Imana ari ntumye nari kubura kuvuga iby'intumye ahubwo wenda nuko icyo giye bitewe nuko social media nari ndi mushya nayo nziko byose naho babihavugira yego nuko nari nabitangaje atagombwa kugira ute gutangazo ariko nari nahantu ubu ntago ikosa nkarira nari kora byabaye kiriya gihe nagombaga kubishira uw'Imana yabintumyeho ariko uyu munsi wa none kuba byaragenze kuriya wenda wasanga nabyo hari harimo umugambi w'Imana nta wamenya kugira ngo uyu munsi wa none bibe biri kugaruka ariko ndu muhanuzi ngewe yego kandi umunyamasengesho yego imwe na rimwe ari ukuntu abantu batubona kuri social media umuntu ari social media njye nayikoze nk'akazi gatunze umuryango wanjye nageze ntambara ngirirwa umugisha amahura nabaza agaciro ku muntu uba kuri social media mahurira n'ababyeyi bafite umutima abagabo bafite umutima n'urubyiruko rufite umutima nje nchimiri intambwe maje gutera ubwo nagiye kuri social media yego nahateye intambwe nziza yego uyu munsi wa none bigoranye wenda narya nabe ariko bigoranye ko naburara biragoranye rero social media nayifashe nk'akazi ariko kiriya gihe umuntu ari mayizaho gutyo gira amahirwe mpahorana none n'abanyamakuru beza baguha umwanya ko nanone si ndashimira Imana kuko nabwo ari igikundiro yanyambitse iyi mikoro mba mfashe hari umuntu yifuje igihe ntabara yego ariko kuba nyifashe abari umugambi w'Imana namwe Imana igi wa umugisha buriya ubwo ngiyo ndi hano ndi kuganira n'abantu ntago namenye impamvu mba nica ko mba mpari ari isezerano Imana yambwiye ngo bazamenye aho ngo isi yose izamenya ubwo Imana igi impubwenge bwo kuganiriza abantu ndimo nganira nabo abantu bankurikirana bagafata umwanya bakareba ibi byo nkora Imana igi imperaho n'umugisha impa abantu banganiriza ku mafuti nakoze kugira ngo mbashe kumenya uko nikosora ubuta yego naho ubunda ni umuryango yego message Imana yari yaguhaye ikizatuma Pastor Moses atabana Rusagara yari yurupfu uyu munsi wa none ntago nshaka kuza gusubira muri detaye yiyerekwa naye nagize ariko mwiyerekwa nagize ntago nari nigeze mbona ko hari mu rupfu oya ntago nari nabibonye gusa nuko Imana yari yambwiye ngo ntibazabana ahubwo Mutesi ashaka nakoresha ijambo ribanga Mutesi irambagiza ahandi yego cyase irambagizwa ahandi ariko kuri Rusagaraho ntibizakunda guru ntago nari nzi ko ari urupfu kuko tubona ubukwe bupfa mu buryo butandukanye hari ujya ku murenge agategereza ntibaze hari ujya mu gisharagati bubatse banatumiye n'abantu hakabura umukwe rero ubwabyo kubura umukwe byose urumva ubukwe n'ububa bwapfuye ntago natekerezaga kandi Imana ntago yari yambwiye ngo banasenze byavaho urumva rero nanjye bibaye urupfu nyine bya ari ukuntu byambabaje yego wagiye gusura Mutesi no kumufata mu mugongo na hano wakiriwe gute wasanze mudu iriyo imeze gute cyo nabonye cyo Mutesi arakomeye kubera abantu bari kumukomeza ndashimira inshuti za Mutesi kuko ntago siri kwishinga ibiri kuvuga ahubwo bari kujya gusura bari kujya kumusura bamufata mu mugongo rero iyo abantu bari kuri bugufi hari abaharara hari abahirirwa yego kandi kuzageza igihe wo Rusagaranya kwigendera shyinguriwe urukumva rero uwo muntu ntago yahungabana cyane kuko afite abantu bari kumuba hafi kandi babagabo ababyeyi nyine urubyiruko abasore n'inkumi barahari byukuri arakomeye nta nubwo ibyo kuri imihanda bimuteye intuza ibintu by'ikibazo kona twaganiriye nafashe umwanya wo kuganira nawe atiki ntago bimuteye ibintu by'ibibazo aho ngaho ahubwo waravuga uti ndashimira Imana kuri kunyereka indyarya twabanaga nk'inshuti bakaba babona bigeze gutya tukabona niyo naba mfite amakosa urumva ariko ntago bakagiye kuyanshinjiriza hariya cyakumvuga nabi hariya ahubwo bakagombye kuza bakamumuriza bakambwirana na rya kosa urumva ndira meze neza ndiko namubonye kandi abantu bari kujyayo nta kibazo nje nabonye kidasanzwe ubona ko yarangije kumva ko nyine wari umugabo yapfuye yego hari abafashe nk'ikiriyo nicyo kiri kuhabera erega n'ubu nanjye ndi mukiriyo ukubona nanjye hano ubundi mukiriyo urumva ko impamvu ndi no mukiriyo uri kubimbaza urumva rero nanjye ndi mukiriyo sinzi
abantu uko bavuga ikiriyo nuko bagifata ariko ikiriyo n'ugufa n'ukuba bugufi bw'umuntu wagize iki ibyago nese mutese ntiyagize ibyago wenda katunabikureho ko kuko abantu bibajije ku izina umugabo yego katunabikureho kuba yabuze sheri wamukoye akanamusaba bwo si ibyago yego nibyo nese ntakuriye kwitabwaho nese nimba afashe ifoto ye akayishyira hariya anashatse ntiyanakwambara umupira we yego ni iki kibazo kibirimo iby'ikiriyo rero kuba abantu bamusura ni ngombwa hagaragare n'impamvu bari kumusura ni ya foto iri hariya ni kumwe bahadekoye nyine turi twese rusagara twamukundaga abari kujyaho n'incuti za Mutesi kandi mba ndi incuti yabo bishaje ngo nawe incuti yanjye ibigomba kuba iki incuti yabo niko biba bikwiye kugira ute kugenda niyo rusagara nge yaba tutari turi incuti tutaziranye ariko Mutesi ari incuti yanjye ngomba kumutabara kugugwa incuti ya Mutesi aba ari incuti yanjye yego yego yavugije ijambo bwoko ki n'ibyo gushimira nta birenze n'ibyo gushimira nyine yashimiye abantu bakomeje kumuha bugufi yaba kuva yagira ibyago harabaha kuva hari abantu bahagiye kuva yagira ibyo ntibarava aho hantu kugira ngo wumve ko nikimutera gukomera urumva ubwabyo kuba hari abantu ba kuva byakumvikana ko yagize ibyago barahari bahari bavuze ntituzava ngaha uyu mupapa adashyinguwe bitagenze neza yego urumva kandi nawe mu ijambo yatugejejeho yavuze ko ku munsi wo gushyingura nyine nugera tuzamuherekeza neza rusagara muzaherekeza neza rusagara muhuye buryo bwo uri muri Amerika kandi mwe muri hano yose ubu ntago ibintu bisigaye bikomeye munashaka kuba ari gushyingurwa ibintu biri online yego abari mu bihugu kuko ntago abarundi bose bazabona visa yo kujya muri Amerika ntago abantu bari muri za Australia bazabona visa zo kujya muri Amerika bose ariko byibuze uwo muhango uri murakorwa hari ukuntu tuzaba turimo tukurikirana natwe tumushyingure Mutesi yakagombye kuba yagezeyo abantu batanagira ngo ni visa yabuze ariko Mutesi yicaranye igipapuro cyo kubagwa no kuza yaje yensista abwira abadogiteri baramubwira tumenye kuri muri risque yo gupfa ariko afite ubukwe ku cyumweru urumva bagomba gushyingira afite umwana agomba gushyingira wabo mu muryango ku gatandatu oya ni ku cyumweru yego rero ubwabyo nibyo byatumye azi yakuru yaka arabwira ati mumbabarire niyenda mpfe ariko ibi bintu bindi ku mutwe yarari muri Kenya amugutse genda umenye kuri muri risque yo gupfa bamukoreye byibanze abaje mu bukwe bita bihurirana n'inkuru y'urupfu rw'umugabo we urukumva ubwo harimo urupfu muri famiye harimo n'ubukwe muri famiye urumva ni ikintu gikomeye ariko kubwo kumuba hafi no kumukomeza ubukwe buzaba n'ushyingurwa gyurute ashyingurwa rero igihe cyo gushyingura ntago kirafatwa nta nibindi bibura ngo uyu mugabo ashyingurwe nta na kimwe ahubwo hari abantu bari gushaka visa bari Burundi hari n'abandi bari kuzishaka bari za Australia yego no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye kugira ngo bahurire ha hantu bakora umuhango wo kugira ute ugushyingura noneho bajye bafata iki umwanzuro bamenye ngo tuzamushyingura ejo cyangwa ejo bundi bitewe n'uko hari abantu utashyingura badahari aburo nibo bari gushaka visa nibamara kuzibona bazahita bavuga uti gahunda ubwo turagiye gushyingura n'igihe kiniki ubwo niyo mpamvu Mutesi akomeje gusurwa wenda nuko wenda babiremereje ngo ikiriyo igiki ari muri Amerika ikiriyo kiriyo nange wanjye kirahari n'ubu nicayankiri neza nabuze incuti ikiriyo se niki nukubabarana n'abababaye nibwo busobanuro bw'ikiriyo wenda hari ahantu Mutesi iwe yari sheri wa Rusagara yari umugore we yego rero urumva yabuze iki umugabo abantu rero niwo bari bujye kugira ute gusura nimba bagiye kumusura ni ngombwa ngo bagiraho bicara bagire nibyo baganira nimba nibyo bari kwita rero ikiriyo byaremereye nta kundi yabikora
nuko nguko nigiye cyo gushingurwa n'ikigera ntekereza azaba yambaye imipira iriho ifoto ya Rusagara ntazaba ari gushingura se yego rero nuvuga ngo ibintu abantu bari kuvuga bindi ntago bireba Mutesi ntago bimureba yego hari ikiganiro nabonye cya Pastor Joel avuga yuko Mutesi atababajwe cyane nuko wari fiance we yapfuye ngo dore ko bari amaze n'igihe baratandukanye ngo ahubwo ngo yabajwe cyane nuko hajye yamwishyuriraga inzu Joel ni uwe se Pastor Joel na Bimuko none se yigeze abona Mutesi none se nangere kambaze na Bimo turi ku kiriyo cyo kwa nyakwigendera Teogene kurari ntizabyinaga ibisirimi yego nese ubundi na Bimo katuye mu mutima wa Mutesi kurya amenya agahinda ke oya nese agahinda kagaragazwa n'amarira yahano oya ubundi ababaye kandi kanseke kandi ndababaye nduvuga ngo rero ntago emosiyo gitandukanye n'agahinda karimo hehe hano imbere kuko hari n'abarira batababaye kuba Mutesi atagaragaza niwe wivugiye ijambo ngo kuba umunyembaraga ni uguseka mu maso wifuzaga ko wagira ute warira ubwo rero yababanye umunyembaraga nimba ari byo bibashikoye bahashimisha igiti yababereye yahabaye iki umunyembaraga kuko ntago yari kugaragaza iki iby'umubabaro wiwe kuko ni wubizi ni wuzi uburyo ki yari kubabara ikindi nibutsa abantu ko ntari umuvugizi wa Mutesi ariko nibutsa abantu ko ntari umuvugizi wa Mutesi esa gumugisha sibyo yego mbibutse ndi gukora inkuru y'ibyo nzi nibyo ndeba kandi ikintu cyose umuntu agitangaho iki igitekerezo uko abyumva rero kuba abantu bari kwanariza ngo nese yari kubaririra nyina abo bari kuvuga ibyo none hiyariza bari kuvuga utari amarira n'ayingona urumva bari kuvuga ikare y'agahinda ntako kariko nubundi yarira ahubwo Imana ishimwe kuba atarariye imbere ya ubwo rero ibyo Nabi Muku avuga ari kubivuga nkawe cyane ko nubundi bataje imbizi erega nucunga neza umuntu wese uri kugira ibintu comment atanga kuri Mutesi asa nk'ari kumupushing hari ibindi bintu byigeze kuba hahashize batigeze bumvikanaho ese Pastor Claude kamuri hafi kandi ari umuntu we cyane Pastor Claude ubwe yarantelefone yarambwira utojiste wankuye kubira ibyo kwa Mutesi yari mushiki wanje none niwe hasiga abwira makuru ubwo se urumva ko atarimo akareba mpamvu sasanya ari amatestasiyo niyigeze amutwere aravuga avuga ibiki n'ibiki avuga ibintu byinshi rero kaba karimo yari Pastor Mutesi yigeze aboroka Pastor Claude nese ubwo urumva nta kari karimo rero Claude abonye hamuti kurira inkonji ikibazo nuko ari kurupfa ikibazo nuko ari kurupfa ariko nanone wenda Pastor Mutesi Imana yagiraga imwereka indyarya zimukikije sinibaza testasiyo ikimarira Mutesi rero ibyo bintu byose iyo ngira kiriyaringa bamwe bavugaga yuko adafite divorce uriya mugabo yarakibanye n'umugore we urumva ahubwo ako nako kugufasha Mutesi ariko nako ni Mutesi wa gatanze ntagarako Pastor Claude yakuye ahandi ni Pastor Mutesi wa gafotoye aramubwiye uti mujye muvuga ibyo mugize ute muzi abarakamweretse rero ntago icyo ari cyo Claude yafashije abantu hanyuma ikindi kintu wenda navuga abo bantu bose Pastor Mutesi Claude yamushyizeho ibintu by'uburyarya ko wenda biyunze n'ibiki ariko umuntu umwiyunze wakagombye kujya kumukomeza kabona n'ibintu bya bifitemo amafuti wa mukavaringa sibyo twese hano kuri imihanda hari amakosa twagiye tuhakorera ndetse hari n'abantu bashobora kuba bafite n'inkuru bafite n'ibibijiste yakoze ariko wabimushyira akabona ntago bikwiriye yuko ibyo binashobora kugira ute kubitangaza akabona niyo yaba ari ukuri ababishaka rero ngo niko kuri ngo Imana ngo ibishyira ntago ko ariko gukorera Imana ahubwo ni gukora shitani
hari inkuru nyinshi twagiye dukora hanze tubona ni imitego myinshi bageze ute baduteze hari uburyo kibari gukora kandi na views zikagira ute zikaza kuko ni umustari wari wagize ibyago ariko ikikwereka yuko Mutesi none hari incuta afite zitareba kuri ibyo ari gusurwa kandi arakomeye amen urumva rera bavuga induru iri kuri social media nta kiri kumuhungabanyaho aya no gushyira muri televiziyo ya kabirebe nta kintu kuko biri kwerekana wa muntu niki sumu pastor Mutesi tutitaye buri abantu bagira imyemerere Bibiliya yaravuga uti nta mugore wemerewe kubwiriza Yesu aje abihindura byose kuba bishya yego uri kubyumva uyu munsi wa none abavuga ngo Mutesi ashatse kangahe bose basambana nabangaha aho naba nushatse bikagaragara rugasenyuka nundi rugasenyuka nundi rugasenyuka ibyo ntacyo bitwaye ahubwo se abigobekana abandi hano banafitiwe namakuru Bubwa Imana ibabona ite hatye. Yesu avuga ijambo muri Matayi ibice 7. Yaravuze ngo nimugacirane imanza mu mitima yanyu. Kugira ngo namwe mutazazicira. Kuko urugero ugereyemo mwene so ari rwuzagererwamo nawe. Nuvuga ngo rero uyu munsi ni Mutesi bigiye kukarubana. Ariko se Juste nsambana nabangaye. Ko ari uko ntafatwa. Abore uwo mu pastor wundi uri kuba ngo nibikuri mu pastor w'amanyanga akora nangahe ese hari ijuru ry'abanyamanyanga hakazabaho ni ijuru ry'abashatse beje nduva ngo rero twese iyo turi muri Kristo Yesu tuba twahindutse icyaremwe gishya niyo mpamvu uyu munsi umuntu museka hamanuka ejo akazaguseka haterera twakagombye kuba turi kubwira Mutesi Twese nyine nimba tubizi ko atari yarasezeranye mu rukiko ariko nibiduhesha uburenganzira bwo kumubowinga kuko bafata irembo hari abari bahari kandi barariye bari batanga inkwano hari abari bahari kandi barariye hari n'ifoto ya Rusagara kuki batabivuze icyo gihe ifoto se niyo yikoreye 4,000 hafi 5 by'amadolari ijya gukwa hakoye ndese se Rusagara yigeze aza Rusagara ntabwo yigeze aza mu Rwanda none se iyo foto yikoreye ayo madolari Rusagara yaje gusaba no gukwa nanjye reka nkubaza iyo foto ndi kuvuga iyo foto batesha agaciro hari igipfurumba cyari kiri inyuma yego cy'amafaranga kamadore 600,000 none se ubwo ayo mafaranga ni make oya ni menshi ah munakwe 600,000 rero na sebu kwa Mutesi yararaho ngaho wari uhagaraye nka sebu kandi wawe bugufi bwa Rusagara wa hafi cyane yego imiryango iramutanga urumva none se ni gute bavuga ko ibyo bintu uwo muntu atari umugabo none se uyu munsi wa none mu muryango yari umugabo we mu muco yari umugabo we mu muco ni umugabo we yego kuko munabwo mu mategeko amazi mu mategeko niho tubaruti ntago yari umugabo we sibyo ariko mu muryango yari umugabo we Kuko umugore wa mbere no mu mategeko byari bivuzwe uti Rusagara nta mugore agize ute afite byana mwemereraga gutereta buri muntu wese ashaka mu wazagira umugore akane mpamvu se nabonye inkuru zivuga ko yarafite abantu bagira muri bane hano mu Rwanda atereta erega muri bane uyu munsi wa none iyo warangije kubaka izina banamenye ko hari ikintu kikuvaho hari nabakwishinzaho ariko nawe ukabireka gushingitse none se yabiberetsa kwa Mutesi Wana sana njereka nkubaza nakoye ni kuvuga ngo nimbwira umugore ko nkundana nawe abizi ko mfite madamu wanje nawe abizi icyo ari gukora abizi neza ko uwo mugore agize ute ahari yego sibyo rero ubwo hari ibintu agomba kwitega uko byagenda uko ariko kose kuko arabizi neza ko nubatse arabizi neza ko mfite umugore rero nimba abizi neza akemera ko mutereta yakunze Juste arashaka kumuvutsa wa mugore izi nkundura zose zari kuba ari uko Mutesi wenda ari we wasenya urugo rwa Rusagara yego ariko yamenyanye na Rusagara yarasenye sibyo yego none ahangaha rero ntagari cyo cyo kujya guhiga inkuru z'umugore wa Rusagara yego z'abandi bagore Rusagara rafite zirafasha icy'abantu umuntu bageze muri finale yo kujya kumushyingura uyu munsi wa none
Nimba hari nziri mu Rwanda byanditse yaguzwe na Rusagara kandi kwa Mutesi ubwo ni ya Mutesi yego nta kindi kintu bazahinduraho uyu munsi wa none nimba hari imodoka iri mu Rwanda yanditsweho yaguzwe na Rusagara yanditsweho irindi zina ni ntacyo Mutesi azajya kubaza yego si byo siko bimeze mu mategeko ibiri muri Amerika nta cya Rusagara cyemeye gukorwa haka kanya kuko Amerika iti bibana leta arimo iti bibana bakabanza bakareba iby'imyenda yego nta nubwo bashaka gukuraho no kuri konte ngo wenda ngo bajye gushyingura niyo mpamvu bakeneye ubutabazi sibyo udafasha Mutesi nafasha umugore wakurigiriye babona uko bagomba kujya ute gushyingura uko bari muri Amerika mwese murabizi ibyo bintu bahita babibana kuko yafatwaga nk'umusiribateri bakabanza bakareba akantu kamwe na kandi gaze zarishyuwe imiriri irishyuwe nimba yakodeshaga inzira irishyuye afite amadeni angana iki kandi ibyo bintu bifata hagati y'amezi atandatu n'arindwi cyangwa umwaka ndetse ubwo umuntu yaba akiri muri morgue oya ni ukuvuga ngo rero abantu nibaceceke kandi ibyo bintu nabyo iyo umwaka ushize cyangwa ayo mezi babikurikiranye abahesha b'inkiko bagize icyo bakora igikurikiraho uwo Rusagara yandikishije mu byangombwa ni ufite uburenganzira kuri iyo mitungo ibaye ihari nimba ari Mutesi rero ntacyo bazahinduraho azahiga visa yitonze agenda afata ibyo nimba ari umugore mukuru ntacyo bazahinduraho azagenda afata ibyo nimba ari umwana nta kintu bazahinduraho uwo mwana ni uzagenda akagira ute agafata ibyo yego iyo tugeze muri kampani yakoreraga hari amafaranga bahabwa bitewe n'ubwishingizi n'uko yagiye yizigama yego ayo mafaranga nayo afatwa n'umuntu Rusagara yandikishije muri iyo kampani ubwo nk'umuzungura birumvikana nimba ari Mutesi rero ntacyo bahindura azabitwara abantu bari kujya mu matiku y'iki izina yandikishije Rusagara asabitwara uyu munsi ntago ariho tugiye kurebera ngo Rusagara yari indyarya urumva nimba uzanye ngo abagore be uzuvuga ngo yari indaya sibyo ntago rero yari indaya umugabo uwo ari we wese uri warangije kudivorusa abareba henshi abareba henshi Claude mbere yuko ashaka yaraje avuga uti hari umudiaspora wabanje nkubita ibihumbi bingahe by'amadolari ndangura ibishyimbo nuko nahombye yego uri kubyumva neza yego ntiyari yariyayo ubwo ntiyari yamubeshye uri kubyumva neza ubu hari n'abandi yabesha guti ndagukunda tuzabana nawe arimo ashaka ukuntu byaje iyapfa rero uwo watanze bingahe byari kuzuta ingiye dore nanamwohereza amafaranga n'ibiki sibyo mvuga ngo rero buri muntu wese abafite ahantu nuko areba nuko atekereza ku bintu uriya mufasha we agira amahirwe ahitaza bahita babana none bafite urugo rw'ikirwa umugisha nibarambe nibasugire ariko ntago uyu munsi wa none ari ibyo kujya guhiga ngo Rusagara yakundaga umuntu aha Rusagara yubakiye uyu Rusagara yagaburiye uyu wakagombye kubivuga uvuga uti yakoze imirimo myiza kuko wasanga uwo muntu nawe washingiwe iduka ari inzira Imana yari yaceye ubw'ubutabazi kuko Imana yabonaga ko uwo muntu irimo imwezi irimo igenda imucyura ikanyuzamo iki ubutabazi bw'uwo muntu kugira ngo abe ari wari nimba uwo muntu ari atari n'amakuru y'ibinyoma Imana ishimwe ahubwo nawe yibuka ibyo yakorewe azagirire neza abandi yego rata urumva nimba hari uwo Rusagara yashatse yaterese mwana natwe twese twaraterese nge nagiye gushaka mfite abantu barindwi ntereta hariya ndi kuvuga uti ninde nashaka gira amahirwe njya ngwa ku Imana yanjye neye nimba narahisemo nabi nzihanganira guhitamo nabi ahitamo kwereka umuntu arayemerewe ya gatatu na ya kane ngo yanjye ngiye umugore mfite aranyuze aranampagije kuko niwe wari unkwiriye nkurikije ubuzima tubanyemo uko duteye imbere nta uhinduka uko tugenda tuzamuka na uhinduka n'uwundi mbona ko ari umugisha Imana yampaye amen ariko uyu munsi wa none ntago cyari igihe cyo guhiga ku mafuti ya Rusagara ku makosa ya Mutesi ibintu bari kuvuga Mutesi ngo bwacyo yakora ikiganiro bakagombye kuba bari kubituka sabe gute sabe ntagerega Mutesi yagiye aho sabe akorera sabe yagiye kwa Mutesi kubyumva neza yasu bakagombye kwicara akabaza sabe ngo kuki wagiye gutabara umuntu ukajyana na kamera cyo cyo koko ni ikibazo urumva none Mutesi baramuvugaho yagiza sabe yasuye Mutesi kandi nawe birumvikana hari yaciyeho umunsi umwe bakoranye ikiganiro umuntu agira ibyago
muri uko kugira ibyago abantu bajya banakira ukuri. Ubu ngo mvuye kuri kamera twakoranye ikiganiro cyasotse nkagira ibyago. Ntagari wawe wafungira feri wanje bwa mbere uvuga uti juste byagenze gute? Yego. Si ibintu byumvikana. Cyane. Uyu munsi wa none njye w'umuryango mugari mfite n'umumaro. Mufite kuri zimbuga nkoranyambaga. Bamwe sina nabazi nana amafoto yabo ngira. Ariko nimba umuntu avuze uti juste akira 50,000 uje ubone ukutega. Uwo muntu ntagari umumumaro ku buzima bwanjye. Kuki ntari bujye kumubwira? Nkora impanuka hariya ku muhima. Nabwiye umuntu wari uje gufata telefone nabwo utiba witonze nubwo ndimo napfa ndabyumva. Nta wundi mutabazi nari mfite. Nifata video. Mitanyi postinga vuba na bwangu nyohereza na ngomba kuyohereza. Ibyo birangiye hashize nk'iminota nk'itatu njya muri koma. Ninde wari kumenya iyo ndi? Ukeno muri koma cyagihe. Wigo nyine. Ninde wari kumenya iyo ndi? Sinongeye gukanguka mbona nise hashika. Ibitaro byishyuwe nabo ntazi. Kandi nari ndimo bamvura ijana ku ijana. Kuko nibwo nari ndimo mbona ubutabazi bw'ibanze bwihutirwa byihutirwa. Ibyo kujya guhuza mituweli n'indangamuntu bitewe nuko nari maze iminsi nyitaye nshatsi nshyasha byari bigoranye. Urumva ubwabyo ubwo rero mu kugorana birumvikana yuko uriya mugabo nagabanye ntaga byumva buri. Ukundo gabanye. Gabanye wa muhungu. Urumva. Birumvikana ko ubwabyo kubihuza. Yego. Ntabwo byari kubita bikunda ko kandi. Ne narataye indangamuntu fashe nshyashya. Byari kugomba ko babihuza. Ntibari guhita babihuza. Kuko twari kujya ku kagari kuwa mbere nkora impanuka icyo gihe bishyu ijana ku ijana. Iyo uwo muntu ataza kubona ngo ko nkoze impanuka abantu batabarane bari kubibwirwa nande. Sabe nibwo butabazi bwa mbere yari afite bwo gutunga kamera Mutesi. Ni nacyo gikorwa cyiza yanakoze cy'indashyikirwa cyo guhita mutunga kamera. Mutesi yaravuye ku isimbi, sibyo? Yego. Rero guhita abwira abakunzi be akenshi na kenshi ahantu dukorera tuba tuhagira abakunzi. Guhita abwira abakunzi be ko ibyaga bigize kandi ntabwo ari gukora ikiganiro cy'umunota umwe. N'ibintu byumvikana. Nimba wenda barabazanyije bikageraho urumva nk'abantu bamenyeranye turi kuganira ntago nabura kuvuga niziguye. Nimba wenda ari ibyo yavuze mu kiganiro njye nirinze no kucyumva ngo ntanakomereka bitewe n'ibintu byagiye bikivugirwamo. Nimba ari ibyo yavuze wenda karengera ahubwo bagakwiriye gushyira ikosa kuri Sabe ryo gutunga umuntu ufite ihungabana kamera. Ntabwo bagakwiriye kubibwira Mutesi kuko Mutesi ntiyasanze aho Isimbi ikorera. Isimbi yagiye kwa Mutesi ijyana kamera. Babajije Sabe akaba ari we bataka ntibavuge ngo Mutesi ugire ibyago byukire kuri kamera. Mutesi se yabyukiye kuri kamera ko Sabe ari we wabyukiye kwa Mutesi. Rero ugasanga ni urwango abantu baba bafitiye abandi. Nibyo yavuze bitavugika, nibyo nimba avuze nko ku mitungo ibyo bikemurwa mu nkiko. Yego. Twebwe ntago turi abacamanza. Nta nubwo twebwe duhagarariye abavoka, nta n'urukiko duhagarariye. Ariko ugasanga umuntu yicaye hariya arimo avuga iby'imitungo, avuga ngo Mutesi arashaka imitungo kurira kuri Rusagara. Ikiganiro Mutesi igihe cyose ari kugikorera n'ubundi yari kwakira ubutabazi. Umva yari kwakira ubutabazi kubera yuko impamvu yari kwakira ubutabazi ku Isimba hafite inshuti. Yego cyane. Kandi afite n'abavandimwe. Ukora impanuka bakamutabara yari kuburashera ntatabara. Oya. Rero abantu bere kubishyira mu mwanya wo gushaka iki ubutunzi. Rero ahubwo abantu bo bagakwiriye gutabara no gufata Mutesi he mu mugongo. Kandi izi nkuru z'ibihuha abantu bamwe bagenda bazana batanagize zitubera imbogamizi. Kuri nyakwigendera Théogène umuntu arageze uti mfite amakuru yaho umwana yaho Théogène yabyaye. Natwe nkuko twiyutaga kuzivuga Ezekiel iyo nkuru arayirokoka abarinje bahita bayipange. Kandi nahagurukanye na Ezekiel abizi neza ko tugiye kuvuga ku kibazo cy'inzu. Yego. Urumva tuhageze tuhasanga abanyamakuru nk'abarindwi. Bivamo gukora iyo nkuru nkora inkuru nafite iki ibimenyetso. Kuvuga ngo umuntu yamaye umuntu bahuye mu modoka bafite n'amajwi arangije arabigarama aravuga uti baranshutse ngo nze mvuge ibi bintu. Yego. Urumva kandi we yaniziye bakanamutunga kamera akavuga ngo njye uyu mwana mfite n'uwa Théogène yajyaga aza muri ubu buryo nyuma arangije agaruka uti baranambeshye. Uzi ko ari ahantu ko ari uko asi yari umunyembabazi ari n'umunyempuhwe yari gufungisha abo bantu bose baharabitse bakanamushinyagurira. Uzi ko ubu tuba turi imageragere.
none n'uyu munsi wa none batangiye kwa ngo umugore wa Rusagara. Rusagara uheruka mu Rwanda ryari? Urumva? Abo bagore bahuriye he? Naho yahuriye na Mutesi. Si bishoboka se byo? Aho yahuriye na Mutesi se gute? Erega Mutesi n'umugera w'umwihorere kuko Mutesi we barakundanye. Biranagaragara ko bavugana. Aranidekarara. Abo bagore batavuze bagiterwa indobo. Urumva? Rusagara yidekaraga ku muntu bikajya hanze ntibavuge. Abo bagore batavuze urumva atari abashaka yiti nuko babavuga cyangwa nibindi bintu. Kuko kuba wa propose umuntu none se reka ngubwiye. Umuntu yamaye miliyoni nishuri deni. Yego. Sibyo. Nawe ni nkuko nawe Rusagara yafashije umuntu amufushingira iduka aravuga uti enda reba ikintu ko. Kuba umuntu arebye icyakora mukagumya mukagana bisobanuye se ko ari umugabo wawe. Uwo yashimye nuko yamweretse imiryango bakajya no gukwa. Bishatse ngo uyu mugabo yagiraga umutima wo gufasha. Yeah. Wihuza gufasha no kuvuga ngo warateretswe. Mm. Nimba barasezeranye navuga uti dore uyu nguyu twarasezeranye. Mm. Sibyo. Atanga ibimenyetso. Uyu munsi Mutesi yagiye mu Burundi ajya mu muryango wo kwa Rusagara. Hano tukihagera tugeze aho hari byavuzwe ngo yamwohereje akamara ibyumweru bibiri atarageraho akaniye mpamvu ngo byatunye bashwana ngo yapfuye ngo batameranye neza ndetse ngo amazi ibyumweru bataragere Burundi ibyo ni ibinyoma nkuko ubizi mu rukundo habamo ibintu bibiri habamo abagabo bafuha cyangwa umugore agafuha sibyo aho umuntu ashobora kuguhamagara yakumva uri kuyivugiraho mukaza ahaguhamagara yakavuga ngo uri wavuganaga nande ibyo birasanzwe ntago twebwe ahubwo urumva y'ibintu biba binageze ni gute ujya kugenzura icyatumye Mutesi atinda ni uko Rusagara batari bameranye neza ninde yasigiwe murage sibyo nubu nanje hagize ubona ibyo mba nandikiranye na madame na wenda navuga uti ko atinze kunyita waruri mu biki ariko iyo yari yagenda hasi ibyo ngibyo rero ntago twabivuga nimba ari biravugwa ibyo nibiguma gusesereza Mutesi na Rusagara na babantu Mutesi inkoni ari gukubitwa ni yande rero ari gukubitwa inkoni ya Sabe kuko abantu bose bahagurukira Mutesi nabari bamaze igihe bavuga ku nkuru ya Sabe batabona ko inkuru ya Sabe itari bwongere kuvugwa batavuga uti kadushaka views duhonda Mutesi muri uburyo ahubwo bazishatse nabe iyo babuwinga Sabe bakamubaza impamvu nimba bigize icya yatunze kamera umuntu wagize ibyago ukigira ibyago yego rero abantu bareke kuvuga ngo Mutesi ari mu gahinda yego wewe uri kubivuga nawe ubuze sheri wawe bakakubwira ibyo nibwo wamenye ibyo uri kuvuga yego ahi Burundi yaratumitse ubwo nari ngucimwe ijambo tarasoza i Burundi yagiye yo nyine ahura n'umuryango rero none se reka mbaza abantu izingo n'abagore ba Rusagara bari guhigwa bo ku ruhande no kujya kuzana amakuru biri bufasha ki sosiyete nyarwanda n'abakunzi ba Rusagara na n'umuryango wa Mutesi muri rusange nacyo si bikomere gusa se ubwo no kuvuga ngo n'ugushinyagura wapfuye uvuga ngo nubwo apfuye ntajura abonye nubwo apfuye ari indaya nico kintu umuntu wese wanariza yeta girute nta nubwo akwiriye gutabarwa uyu munsi wa none Mutesi ubwe ameze nabi sibyo ararwaye n'ibipapuro birahari afite kujya kubagwa azabagirwa muri Kenya mu bitaro bimwe abadogiteri bamuhaye uruhushya nabwo bavuga uti umenye kuri muri risikite ubwo twakagombye kumuhumuriza kabona niyo yaba ari ikintu tubona cy'amafuti ntago twakagombye kukimuteresha iki icumi kuko n'ubundi ubuzima bwe butameze neza yego Nuvuga ngo ari nk'indwara ituma imwica nuko afite inshuti za bugufi zimukomeza abona ko atari wenyine ari nk'umuntu uri wenyine nawe yaba yariyahuye cyangwa akagira gute umuntu mwasangiye umuntu mwagendanye umuntu mwuranye intege kubona yakwatatse atari no kukuvuga ibintu byiza akanakwataka avuye iwawe akwereka ko muri kumwe sibyo yeah. Ukumva yese atangaza andi makuru ari difera y'ibintu mwa yaraz ni nkubu ngubu eze kera ashobora kunyataka nabona yanyatatse nkabanza nkabitekerezaho neza nibi nagiye kunyataka kuko hari igice cyanjye azi hari ukuntazi hari ukuntanzi bitewe burya iyo umuntu mumaranye imyaka nk'itanu hari ibintu byawe abazi uko byagenda kose kandi igihe cyose mu buzima tubamo ntago dukora ibintu byiza gusa
hari naho tugaragara nk'abanyantege nkeye rero uwo muntu agiye kugukubitisha intege nke zawe ziri ari nayo makosa twagiye tugwamo nge nk'umushumba nakagombye guhumuriza mutesi ndetse none se ni musonga ubundi nimba yaraguye ubwa zabyuka bizagorana nindamuka musonze azabyuka ati rero ibintu ni iyo byarangije kugaragara nk'ibintu birimo competition katubyemere mutesi yakoze amakosa yahe nyine reka ubwo tubyemere nimba yarakoze amakosa yizongo bamushinza cyangwa se kuba yashaka imitungo kurupfa ese ko tugiye ku nubundi nimba yayishakaga uwo muntu uri kuvuga nta n'igiceri cy'ijana ari bumwoherereze banavuze ko ari ugushyingura bateze indege nta n'ibihumbi ijana afite ari bumuhe nawe ibyo arimo ari mu kazi ategereje kuzahembwa ku kwezi kandi sabe watunze kamera kugira ngo ufite umutima wo gutabara agira ute atabare atabarisha iki kuboneka cyangwa amafaranga amafaranga n'ibindi erega gutabara ni uburyo bwinshi yego sibyo mu buryo bw'urupfu ubwo ayo mafaranga azagufasha iki mutesi katari gushingura umuntu katari gukora ikintu mutesi umunsi wa none hari abaje kumufata mu mugongo sibyo abo baje kumufata mu mugongo biranashoboka ko ari bo bakanze na kanyenyeri utigura amazi sibyo nago mutesi yabwiye ngo akeneye amafaranga yo kujya gushingura nde Rusagara sibyo bagategereje ahubwo baka aba bantu bari kuvuga bakabanza bakamenya ngo Rusagara azashingurwa he azashingurwa ryari ni iki kiri gusabwa ngo ashingurwe yego sibyo wenda bakavuga uti umudamu wa Rusagara ni mu mushyigikire kuri iyi nimero rero impamvu mutesi cyangwa sabe yamutunze kamera ariko nibutse abantu ko ntari umuvugizi wabo yego aba nibumva bavuga nge mba ni kubivuga nk'umuntu ureba ureba ibintu biri kuba nkumva ngengize n'agahinda uretse kuvuga mutesi bakamuvuga nabi ariko nta n'uri gutanga igisobanuro uti dore nimero yo kufasha wenda nimba ari ugufasha gutya na gutya bimeze gutya sibyo ahubwo ni ukujyana amagambo ikiriyo ikiriyo ntago ari ikibazo ntago ari cyo kibazo ahubwo ni urwango ni uguporofitira ku kantu kadahari kugira ngo uwo muntu umutuke umwereke ko ibyo yakoze byose ari bibi nyamaze ahashize bamukomeraga iki mu mashyi unishimiye kuvuga ko ari umuvandimwe wawe unishimiye kuvuga ko nta kibazo mufitanye yego rero bigaragara ko imbabazi zabaye haba ari ibinyoma yego naye makosa ubona yakozwe n'abavuga butumwa by'umwihariko mu gutanga ibitekerezo ndetse no gutanga ibihano ku kuntu bari bazi Rusagara ndetse na Mutesi bo ni ukwinjira mu bintu bitatu reba niyo makosa yabayeho twe twakagombye gutabara kuko Mutesi ntago tubona inzu yari arimo aburana wenda avuga uti iyi nzu barashaka kuyinkuramo ni iyanjye sibyo ntago tubona imodoka yari arimo aburana wenda ngo tuze dutanga ibitekerezo tuvuga uti Mutesi wikabya ntago iyo nzu ari iyawe kubera ko ni iy'abana ntago tubona imitungo Mutesi yahuguje abana yego Mutesi kujya ku isimbi ni ukuyangabwira inshuti ze itabara igira ute itabara amakosa Mutesi yakoze ni ayahe nk'uko bavuga ko atari umugabo we rero ayo marira bashaka ko yari kurira yayaririye mu mutima yego sibyo ariko kandi aba bose bavuga yaba abanyamakuru bakira ibiganiro n'iki iyo Mutesi aza gukora ubukwe bari gutera kamera akavuti yakozeresheje ubukwe iki bwiza yego urumva none si zo mbaraga bumva bari gushyiramo nta n'ikibazo kigaragazwa n'umuryango wa Mutesi gihari sibyo wenda ngo cyateye ikibazo hari imitungo bari gupfa hari iki ahubwo uri kwibaza ngo iyi nkuru iri gutya gute ese kugaragaza umugore wa Rusagara ahubwo bose iyo bakazanye bavuga uti burya Mutesi yabeshyaga Rusagara dore uwo bateritanaga yego sibyo wenda nabwo niko nta nicyo byari kuba bimaze rero abantu bo ni inzira banyuzemo yo kwangisha abandi Mutesi ntago turi kubona uyu mugore wa Rusagara mukuru yagiye mu kibina bamwe yakamo nk'uko bafasha abandi Yeah. Baramubwira uti uwo mugabo uri kwakira ntago tumuzi nta mugabo wewe ugize ute ugira sibyo ibyo si ibintu byumvikana ahubwo bakagombye abo bose bavuga uti nimero y'uyu mugore ni ariko biragoye kuko nawe ntago yabatumye kumushakira iki inkunga ariko Mutesi akeneye kujya kwivuza watangaga amafaranga yo kwivuza yapfuye ahubwo icyo ngicyo iyo bagisobanura muri ubwo buryo cyari kumvikana akeneye amafaranga yo kujya kwivuza uwamutangiraga amafaranga yapfuye ahari ubushobozi buri hejuru kimwe ko ari n'abagira neza kuko ku isimbi barakora banavuga uti guma muri iyo nzu tuzajya tuguma tuyikwishyurira sibyo yego uwamwishyuraga inzu arapfuye uwamuhahiraga arapfuye uwamukoye arapfuye
uwamusabye arapfuye uyu muntu akeneye kwitabwaho sure urumva akeneye kwitabwaho ntago akeneye kuvumbura ibindi byo bintu nawe uri sabuda koze kirya kintu ngo umwakire ubufasha ntago waba wamukundaga wabaga umushaka mo views kuko ari abanyamakuru baduhigamo views ariko wagera n'ibyaga akabataguhana bibiri yego urumva nico rero sabico yakoze ni nico gushimirwa ntago ari cyo kugayira abwo bavuga nibo bo kugaywa kuko sabiwe yatabaye mu buryo bumwe cyangwa ubundi mutesari azajya kwa muganga ejo ndazurira indege ntago azategesha ibibabo wari kumutegera yapfuye mutesa azajya kwa bazamubaga nawe ntazi nimba ubuzima bwe buzagaruka akeneye abamusengera kuyanga azave mu kinyamahoro urumva ibyago bihuriranye bibi erega bura kujya kubagwa nabwo ni ibyago akeneye abanyamasengesho ariko abari kumusengera bari kumutoneka bavuga uti nupfe nubambwe nubambwe nuvuga ngo rero umuntu ari mu gahinda arababaye amakosa yabaye ntago yakosozwa ndi bibaye yaranabaye urumva kandi nimba kujya kuri kamera ari ikibazo umuntu yapfushije ubwo se tuvuga ko inkunga zinyura kuri aya macano ntacyo zimaze yazire kimaze twarabibonye isimbi ya rent telefone na cita mu gutabara Teogene twarabibonye isimbi ya rent telefone mu gutabara Kanimba yego twarabibonye isimbi ya rent telefone mu gutabara wa mama nuza ukina filme nuza mama Nick none se ubwo gutunga mutesi kamera ntacyo bivuze ahubwo Imana ishimwe ko atakererewe sure kuko yaza gukererwa aya magambo ari mavugo erega rabo ari gi uvuga ukakomveka abantu umuntu agahita avuga utakoza koko umugore unani urugo rumwe kananirwe byiri ubwo siwe kibazo urumva ugasanga ubujiji wari gukora ngo nimba ubona ko mutesa ari umunyabyaha ni wowe umunyabyaha kuko turi mu isi ku ishuri kandi buri muntu wese agira ikimuhanda kugira ngo ubuse ubundi ave muri ibyo bintu si uko umwege ni ukumuha rubanduka mu rwame ubusa Imana idukuriyeho igihu natwe ikatwerekana ntabwo twaririmbwa ahubwo aho kuvugwa rero abantu nuvuga umuntu ujye uvuga uti nanjye bya bindi byo mu rwiherero hari bya jiste byo mu rwiherero umuntu atazi umuntu ari kureba jiste gutya undi amuza ari kumusengera mu rusengero ariko hari undi mu jiste hari ahandi mu kindi cyumba umuntu uwo ari we wese na madamu wanjye atazi niyo mpamvu se dushyiramo ama password muri telefone kugira ngo batayiba njyewe impamvu dushyiramo ama password ahanga ni ukugira ngo atagira ibyo madamu aza ushyiramo password ako uzi umuntu ushyiramo password yajya kwikoramo akajya ngo kajyanga ari gusinya abahisha mikisi umuntu ashyizemo password asagira ngo agiye kwikuramo agiye neza ubwo aba yari arimo arimo rero nituvuga nibyo koko mutesi ntabwo urupfu rw'umugabo we rwari kubura kuvugwa ndetse n'icyo kuvuga bavuga ngo si umugabo we mu mategeko turabyemeranya ariko mu miryango bari babizi ko bafite umukazana sibyo rero igihari ni iki abantu bakagombye kumenya ko hari impamvu mutesi avuga ngo uyu ni umugabo wanjye afite ishingiro kuko ukurikije umugore mukuru ko bari baratandukanye mutesi atarabigizemo uruhare amaso yose yari ahanze umugore muto sibyo ahubwo bavuga ute se uyu mugore mukuru azataha ubukwera rero ahubwo abantu bere kubiba urwangano hagati ya mutesi n'uyu mugore mukuru kuko bahura muri business bahura no mu bindi yewe bakora n'ibindi n'indi mishinga ahubwo bo ibyabo babirimo kandi rusagara azashingurwa neza kandi bazabimenya mu gihe gikwiriye kandi bazamenya ibibaye yego gitware gute muri situation itoroshye arimo mutesi yo kugira inkota na situation arimo ntayo mutesi regamenyere social media ni nawe muhanga dufite mu Rwanda kuri social media kugaragaza ko ibyo arimo rugusikaminga ku muntu yaravuze ngo yarafite nimero ya Rusagara yasubizaga abana naho yamenyeye ngo bamwangaga urumva na situation ikomeye arimo oya nyine aho ngaho erega ibi bintu nange tuganiri nakubwira tumenye amakuru runaka aranyanga cyangwa gutyo runaka arankunda none se ko hari umuntu ushobora kukuziza ko waje kuriyicana cyane sibyo ko hari umuntu ushobora kubikuziza ubu ngubu ntari umunyamakuru akoraga aha ngaha sari mu kandi kazi
uwasanga ari abavuga ngo Romeo ntaga azabibasha guriya cano ntaga azaye byimba ishobore ngo nimba wenda hari nk'umuntu wenda agahita avuga kuti iyo muyi harunaka niho ari kuyishobora urumva rero hari ibintu biba bigenda bivugwa kandi hari abantu ntihabura iki urunturu ariko turavuga iki turabivuga ryari turabibwira nde mu gihe kimeze gute ibyo nabyo abantu bajye bagira ute babirebaho rero Mutesi we kuko amenyere social media kandi akabafite abantu bari muri bugufi nani kuvuga ngo abantu nibakomeze bamube bugufiya nico nari kuvuga abantu nibamube bugufiya uwumva Mutesi koko hari ikintu yakoze yaramumariye yere kumurebera mu ntege nke yango zo ku rugo rwa mbere rwa kabiri ngo n'urwa gatatu rukaba rugize ute rwanze ahubwo namenye ngo Mutesi mundashoboye iki yarashoboye iki kuko ntaga ritwe tutanga gakiza sitwe tuzatanga ijuru sinatwe turigenzu nese ibyo arimo yaba ari Imana iri kumugeragereza nese Imana ntiyagerageje Yosefu kugira ngo azatunge benese yego sibyarangiye safunzwe hafi imyaka 40 gereza yagatse Imana ihari ngo biri mu mugambi w'Imana wabwirwa n'iki se Mutesi ibiri kumubaho Mutesi wabwirwa n'iki biri kumuba yego nimba ari Imana ibiri mose ahubwo abantu banacunge bataba ari kurwana n'umugambi w'iki w'Imana yego nukuvuga ngo rero Mutesi w'abantu niba mube bugufiya umuryango wa Rusagara babube ugufiya aho ku telefona bavuga kuti nimba babanze banahige nimero nkubona kuva bavuga twabuze n'umwuvuga kuti dore nimero y'umugore wa Rusagara ni urumva umugore ufite uburenganzira bwo gushyingura uburusagara nuwo bafitanye abana kuko abana bagomba kuba bahari ni ibintu byumvikana hanyuma Mutesi rero na wagiyeyo ntiyateshwa iki agaciro ahubwo abantu bavuge ngo Rusagara umuryango we umuntu uzashyingura ubifite mu nshingano inkunga ubundi nyibonye ibihumbi ijana nayinyuza kuyihe nimero sibyo yego ariko ntago Mutesi yigeze abwira uti dore ngiyi nimero yo gushyiraho amafaranga yo gushyingura iki umugabo sibyo ni ugusura Mutesi ni ukumufasha ni ukumuba bugufiya nta kindi kintu kigeze kigira ute atangira nimero rero ibyo bindi bavuga Mutesi ni umuteka mutwe ni iki ubwabo yabutekeye nibo bazi ko bari kubivuga yego sibyo yego ariko nkuko bisanzwe yaba arabo wenda nimba Rusagara arakundanaga gatera gapapu Rusagara nawe nago yari ikigo cyo kutamenya ibyo yemeye rero no kuvuga ngo Rusagara ahubwo niba mureka ruhukire mu mahoro Mutesi bamutabare nimba babaririze nimero y'uwo mugore nimba ari ugutabara batabare abari mu mahanga bamenye aho batabarira ayo niyo makuru ahubwo akenewe kurusha guhagara kuri Mutesi bakeneye kuvuga ngo bakeneye umuntu ubabwira ngo Rusagara azashyingurwa kuri itariki azashyingurirwa ahangaha isaha iyi n'iyi ntago bakeneye ko umuntu ababwira ngo Rusagara afite abagore batatu burya beshaga na Mutesi burya byagendaga gutya ntago ibyo ari byo dukeneye twebwe kuko natwe uwahishura ibyacu bakwipfuka mu maso nawe nkurikiranye uwahishura ibyawe bakwipfuka mu maso ahubwo icyo dukeneye nayo makuru nayo makuru niyo dukeneye yego Jisi ngushimire ku mwanya wawe nibitekerezo uduhaye nyagasani Imana akomeze abane nawe ndetse anakomeze umuryango wa Rusagara anakomeze nyine na Mutesi uri gucamo bitoroshye muri rusange iyo ni 3D TV Rwanda genetwa no Jean-Pierre kumwe na Pastor Jisi Imana ibaho umugisha abasho mwambwira gakoresho bakoresha iyo bapima ubushyuhe bw'umuntu urwaye Of course, ni thermometer. Ngaho noneho ni mumbwire. Bangkok baturi imbere w'amasanga. Avuga ati imbere y'amasata. Hani, nuko kwesha abana homwa no kwa igikombe. Ubu mu byo kunywa byose biri ku isoko igisubizo ni ji yasaneye mu gakombe ji yasaneye mu gakombe habi y'umwe mbere tse ni ya pomme zose n'amafaranga 300 gusa